Aka kanya rero ngiye kukwereka ukuntu wabikuza amafaranga yawe ari kuri New Elif. Uyabikuza gute rero? Wowe uraza ugakanda kuri Trust Wallet. Dore Trust Wallet ngiyi. Wamara kuyikandaho bakakujyana ugahitamo Tironi. Tironi ubwo ni iyi ngiyi. Hanyuma wamara guhitamo Tironi ugakora Receive kugira ngo wakire kuko ugiye kwakira. Wamara gukora Receive ugahita ukora Copy Wallet Address. Ubwo ngubwo wallet address yabaye copied. Dore nongere nyikore. Iyo wamaze kwikorera uhita ukupa byose, warangiza ukajya ku rubuga rwawe rwa New Elif. Iyo ugeze ku rubuga rwa New Elif, ikintu cya mbere ukora ubanza gukirika kuri trading. Wamara gukirika kuri trading ahangaha ukareceiving amafaranga baba baguhaye y'uwo munsi, ukareceiving y'uyu munsi. Iyo ukanze kuri receive ahita ajya kuri payday yose. Yamara kujya rero kuri payday yose, ageze kuri payday ukahita ugaruka hano kuyareba kuri payday kuko aba ari kuri home. Rero wamara kuyabona ikintu uhita ukora ni iki. Connection ndabona ziri kugenda gake, reka dutegereze. Ya amafaranga yageze kuri payday. Ubwo ni TRX 36 n'ibice 32 niyo ugomba kubikuza. Uhita uzamuka ugakanda withdraw. Ukahita uza hano ukayabikuza kuri withdraw. Wamara gukanda withdraw ugategereza noneho. Ukahita ukanda hano kuri all niba ushaka kuyabikuza yose, cyangwa se ukagira yo wandikamo niba ushaka kubikuza make. Je nshaka kuyabikuza yose ndakanda kuri all. Hanyuma rero mpite nza hano pastingemo ya wallet address nakoreye copy. Ya wallet address nakoreye copy nyishyizemo icyitonderwa. Wallet address ya TRX ibitangizwa na T. Ya Bitcoin ibitangizwa na B. Izindi nazo zigira ibyo zitangizwa nazo. Iyi ngiyi rero uhita ukanda kuri withdraw. Ahangaha ukahita uhakanda. Wamara gukanda kuri withdraw ukahita ukanda yes. Ubwo ngubwo rero amafaranga yawe akaba arahageze. Ubu yahageze, dutegereje notification yo kuri Trust Wallet. Dore ngiyi yaje, ngira ngo murabona notification yo kuri Trust Wallet mwese hano hejuru. Notification kuri Trust Wallet, iyo tuyikanzeho dusanga amafaranga yacu yageze kuri Trust Wallet. Dore ngaya ya yandi tumaze kubikuza. Dore ngaya yari ama TRX 33 n'ibice, ugahwanye n'ibihumbi n'amadolari 2.11. Sawa, mwakoze kureba iyi video. Nizere ko buri wese yamenye uko babikuza kuri Trust, kuri New Elif ukoresheje Trust Wallet.